umunyamategeko nkora muri foundation bita Celta nkaba nkora mu ishami rishinzwe ubushakashatsi n'ivugurura amategeko. Uwo tuzahura muri iyo area ni ibyo mbamo. Nkaba ndi umwizera w'itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi. Nkaba nsengera muri Kigali English Church cyangwa se itorero ry'abavuga ururimi rw'icyongereza. Akaba ari naho umuryango wanjye ukorera umurimo w'ivugabutumwa. Ubuse sinivuzera ntibihagije. Abadivantiste umuco wo kwivuga kandi ni mwiza, ni ukugira ngo ubutaha utazagira ubwo uhutara kandi wari kumwe n'umuvandimwe. Numbona mu nzira ntuzanceho, kuko no mu ijuru tuzakenera kwibwirana. Niduhura uzambwira ngo nakubonye hahandi cya gihe. Nzakubaza uko urugendo rwawe rwagenze muri iyi si. Ubu sinabikubaza kuko nta ntsinzi urabona. Burya inshuro nyinshi tubaza abantu bitewe n'intsinzi bagezeho. Murabizi, iyo habayeho gutsindwa ntabwo wirirwa ubaza. Hari ikimwaro bigutera ku mutima, bityo ntiwirirwe ubaza inkuru y'urugendo rw'uwo muntu. Ariko no mu isi ya none bitwereka, tujya tuboneyo abantu bamaze kugera ku bintu byinshi, twifuza kumenya amakuru y'uko babigenje n'uko babigezeho. Abataragera ku ntsinzi rero yo muri iyi si, ndashaka kubahumuriza ngo hari intsinzi dusangiye, kandi Yesu yaduhereye ubuntu. Twese tuzagera kuri urya munsi ubwo amarembo y'ijuru azakingurwa, twese tukinjira mu ijuru ryera rigoswe n'inkike zizengurutswe n'abamarayika bera kandi barinda uwo murwa, kandi bifite igiti cy'ubugingo hagati muri byo tuzajya duhuriraho buri saba uko imboneko z'ukwezi. Nuko aho niho nzakubariza amakuru y'urugendo ubwo iyo ntsinzi rero twayisezeranyije. Ndakwifuriza kuzambonayo nanjye nkakubonayo, tukazaganira urugendo rw'intsinzi mu izina rya Yesu. Sinivuze, ndi umukristo rero mu rugendo. None insanganyamatsiko tugiye kuganiraho mu minota mike cyane iravuga ngo ingaruka z'umurengwe. Ingaruka z'iki? Ingaruka z'umurengwe. Impamvu mereye ku ntsinzi ni uko uyu munsi Shepherds yageze ku ntsinzi. Murabizi se ko yageze ku ntsinzi? Aba bantu bamaze imyaka ine barwana, reka mbyite ni ine n'itanu. Nari ngabanyije urugendo rwabo. Bamaze imyaka itanu bakora hano nka groupe, ariko itari iki? None uyu mwana avuye mu ishuri rimwe akimukira mu rindi, ntabwo aba yatsinze? Harya umubyeyi amukorera iki? Aramuhemba, sibyo? Ni ukuvuga ngo hari intambwe bateye bavuye mu cyiciro kimwe bagiye mu kindi. Muri icyo cyiciro rero byarashobokaga ko bari gusigaramo. Buriya bamaze igihe barebwa n'itorero, bagenzurwa n'itorero, itorero rireba imyitwarire yabo, rireba ko bahuje n'ubushake bw'Imana. Itorero ryari riri gusohoza inshingano zabo nk'uko umwarimu mu ishuri apima urugero rw'ubumenyi umunyeshuri amaze kugira. Niko na Shepherds yagomba kunyura muri icyo cyiciro cyo kugira ngo barebe yuko koko bakwiye. None uyu munsi mwashimye, mwongere mwihamishe ibiganza turebe. Imana ibahe umugisha. Njye rero nk'uwabaye muri uru rugendo nabo nkanatangirana nabo, nzi neza imvune yabyo, imvune yo kugira ngo bagere aho bageze. Mwemere ko ari korali igiye gukora umurimo wabyo w'Imana mu buryo bwemewe. Nzi ko hari imvune byabasabye. Amakorali ari hano arabyumva cyane, abahetswe na Kristo barabyumva, abari mu rugendo barabyumva, umucyo wa Kristo ajya uhindutse ng'irembo ry'ijuru nabo barabyumva. Buriya no guhindura izina birakomeye. Ntimukakirire ku mvune z'abahanzi baba baravunitse, no guhindura izina buriya kugira ngo bive ku mucyo byitwe. Hari inama zakozwe abantu barara amajoro babyigaho kugira ngo bagere kuri uwo mwanzuro. Rero reka dushime Imana ko Shepherds uyu munsi muri korali yemewe, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Amen. Ntabwo ndi byirirwe njya mu mvune zabyo,
ndibuka gusa ko hari amajoro twararaga duhimba indirimbo tutazi aho tuzaziririmbira tutazi ko tuzabona aho izo ndirimbo ziri buririmbi kukangoye kakantu soma shako dusoma riboneka muri Yesaya igice cya 59 igice cya 59 duhere ku murongo wa mbere haravuga ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe kumva no gutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe ahubwo gukiranirwa kwanyu cyangwa kwacu niko kwadutandukanyije n'Imana n'ibyaha byacu nibyo bitera kutwima iki amaso ikanga no ku ndashaka kubibutsa ingaruka z'umurengwe turi mu rugendo ariko rudusaba kutarengwa kutagira iki kandi ni urugendo rutoroshye ku buryo iherezo ryarwo nta muntu n'umwe ushobora kubisobanukirwa usibye Imana yonyine iherezo rya buri muntu ku giti cye nta muntu ubasha kubisobanura usibye Imana yonyine kuko mu isi twitwa amazina menshi nitwa umukristo mfite izina nahawe buri muntu wese abasha kureba akarimbonaho mfite ibikorwa nkora bityo bigahinduka izina ryanjye ariko hari ibyo ijuru ribona kandi ari naryo zina ijuru rinyi ndashaka gusa n'ubwira shepherds uyu munsi nibwo batangiye urugendo rwa rundi ni byiza kuko babonye icyete cyarwo ariko batangiye urundi mbwira n'amakorali nanone akiri urimo yarutangiye kera ngo uru rugendo muracyarurimo ariko si urugendo rureba korali muri rusange ni urugendo rureba umuntu ku giti cye uri muri korali ni urugendo rureba umuntu ku giti cye uri muri korali kuko ntabwo Imana ireba korali yose urimo n'umurimo ikora ahubwo ireba wowe uri muri iyo korali n'umurimo ukora se murabyumvise hari mushiki wanjye wari wicaye hano rwose watangaga mbere yagiye hehe yanejeje yanyibukije igitekerezo gikomeye cy'ibibera mu ijuru cy'ibizima bine ibizima bine bihora bivuga ngo uruwera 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 kandi ngo ntibirekera muzi impamvu bitarekera ni nk'uko aba bantu batajya barambirwa kuririmba impamvu batarekera ngo ni uko umunota ku wundi basobanukirwa n'ubwiza bw'imana maze uko basobanukiwe ubwiza bw'imana bikabuzura imitima byabarenga mu bineza neza batewe n'ibyishimo bakongera bagasubiramo ngo uruwera kuko babuze ijambo ryasobanura ubwiza bw'imana maze bagahora muri ibyo ngo uruwera yamara kubivuga agasobanukirwa n'ubwiza bw'imana kurushaho akongera agasubiramo ngo uruwera yamara kubirangiza akongera agasobanukirwa n'ubundi bwiza bw'imana kurushaho atarazi akongera agasubiramo ngo uruwera ibizima bine ni ibyo bihoramo impamvu bitera si agahato ahubwo babikorana urukundo n'umunezero uturuka ku gusobanukirwa urukundo rw'iki natwe buriya dusobanukiwe urukundo rw'imana twaje tumugamiye nakurushaho aleluya amena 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 mushiki wanjye rero yateye iyo ntambwe imana imukomereze muri urwo rugendo amagambo rero nashaka kubabwira ngo hari umwami wa shuri ndashaka kubicamo vuba vuba umwami wa shuri yagambiriye gutera Isirayeli ariko Isirayeli hari igihe yari yaramaze igoma maze Uwiteka yemera yuko ijya mu maboko y'abanyamahanga ngo bayibuze amahoro iyo yabonaga bagiye kugoma cyane yemeraga ko abami baturanye na Isirayeli bayirusha amaboko bityo igahora ku nkeke yo kurwana bikayibutsa kongera kwegera Imana ntiyisaba iki imbaraga zo gutsinda abanzi babo nuko umwami wa shuri arangije aza kuza mu gihe kibi umwami wa shuri yari yarahanuweho byinshi n'Imana ni mu bisoma Imana imwita nk'inkoni ifite mu biganza byayo kandi yagomba gukubitisha iki amahanga
Aba Israeli gusa yakubise n'andi mahanga yarakubitwaga. Ariko Imana ikoresha umwami wa Ashuri nk'inkoni ye kugira ngo akubite iki amahanga. Maze kuko Ashuri kubita amahanga irakubita agahubwo ihuye na igakubita igakubita igakubita. Ariko kubera umurengwe iza kuza mu gihe kibi, mu gihe hari harimye umwami wamenye Imana, mu gihe harimye umwami wamenye iki, hari umwami bitaga nde Hezekiya. Hezekiya yari yariyemeje gukiranukira Imana agakora ibinyuranye n'ibyo basekuruza n'abo yasimbuye ku butware bakoraga iki bakoraga. Maze Hezekiya agambira mu mutima we kutazagomera Uwiteka no kutiyandurisha ibibi basekuruza na base bakoraga. Umwami wa Ashuri wamenyereye gutsinda ibihugu byose aza kuza noneho gutera kugambira gutera Israeli mu gihe ki ingaruka z'umurengwe. Abwira Israeli amagambo akomeye ngo se imana z'andi mahanga zose ntizananiwe kuyankiza? Ese mwibwira ko imana yanyu iruta imana z'ayo mahanga? Ese mwibwira ko izigera ibankiza izabavana mu maboko yanjye? Ibyo yavaga nibyo byari byarabaye. Yatangaga ingero zifatika, yandikira urwandiko umwami Hezekiya ndetse yohereza n'intumwa. Iyo ntumwa igeze ku marembo ya Isirayeli kuko habaga hagozwe n'inkike, iyo ntumwa ihagarara ku gasozi iravuga iti umwami wanyu arahari? Bati rwose umwami wacu arahari, niba mushaka kuvugana nawe kuko muri intumwa ziturutse ku mwami wa Ashuri turamubageza. Aterekareka ntabwo ari ngombwa ko mbibwira umwami, ahubwo namwe ndashaka ko mubyumva kuko ndabivugira ku nkike. Ndabivugira he? Ibaze uri umugabo ufite urugo, noneho umuntu uje kugutuka ntagutukire mu nzu akagutukira ku nkike, icyo gihe ntibigutera akanyabugabo ko kwirwanaho? Ngira ngo niba usigaranye nke uravuga uti reka mfate imyanzuro ishoboka ariko nikure mu ki. Utabishoboye wahunga, ariko ntukomeze gukoreza isoni imbere. Umwami wa Isirayeli rero yari afite ikibazo gikomeye. Hezekiya yumva yuko amagambo noneho atari buvugirwe mu bwihisho, ahubwo agiye kuvugirwa ku nkike, kandi ayo magambo yari ayo gutuka iki Imana, ndetse anabwira Abisirayeli ko nta bwishingizi bafite ku Mana, kandi ko ahubwo bazarya amazirantoki. Muzabisome neza, nanze kusoma kugira ngo tudatwara umwanya mwinshi, ko rwose azaba yisha amazirantoki. Nanubwo babivuga gutyo ngiye shyizemo ikinyabupfura muri Bibiliya byo byanditse nk'uko biri, muzakurikirane mumenya ayo ari yo kuko ari uburyo bwinshi, sibyo? Ariko Imana yumvaga umwami wa Ashuri yari yarakoresheje n'inkoni, noneho ko atangiye kugira iki. Nyamara buri umwami wa Ashuri iyo aza kububaha Imana, Imana yagombaga kumuhindura igikoresho nk'uko yabigenjereje Silas cyangwa Silas ni Kuro. Nk'uko yabigenjereje Kuro niko yari kubigenzereza umwami wa Ashuri, ndetse bashoboraga no kuba ishyanga ryiza rireberwaho n'andi mahanga. Ariko ko batabimenye nyine, icyo gihe inkoni Imana yakoreshaga kandi ifite mu kiganza cyayo bakageraho barengwa bakuba ku bwoko bwayo, igihe cyari kigeze kugira ngo ingoma zihindure imirishyo. Uyu munsi mu itorero uri inkoni Imana ifite mu biganza byayo, wirinde umurengwe. Uyu munsi Korali Shepherds muri inkoni mu biganza by'Uwiteka. Ni nayo mpamvu yemeye ko uyu munsi muva mu cyiciro kimwe mukajya mu kindi. Ubwo rero bikunze ni itangiriro ry'urugendo, mwirinde umurengwe. Ndibwira ko nitwirinde umurengwe Uwiteka azakomeza gukorana natwe, maze mu gihe gikwiriye tukabera umucyo andi mahanga tuzengurutse. Ibyakurikiyeho murabizi, Hezekiya yinjiye mu nzu arakinga afata rwa rwandiko yandikiwe arujyana imbere y'Uwiteka, kuko we nta murengwe yari afite. Yari azi koko ko ubwoko bwabo bwacumuye, yari yaramaze kumenya ibyaha byabo, aravuga ati ahari reka ngende n'inginga Uwiteka yakongera akangirira imbabazi. Ese twinginga Uwiteka buri munsi kugira ngo yongere atugirire imbabazi?
ese twimenyeho ubunyacyaha bwacu ku buryo duhora imbere y'Imana, irinde umurengwe. Hezekiya ajyana urwandiko arapfukama arayibwira ati, data Mana ya Isirayeli. Ariko ubwo umwami wajyanye urwandiko, hari ibindi byiringiro yari akifitemo. Umwami wajyanye urwandiko imbere y'Imana agapfukama ati, okay, umwami wacu w'Isirayeli yavuze wabyumvise, yaraje kurega, kandi natwe turamufite uwo yaregagaho, sibyo? Turamufite uyu munsi, yaraje kurega, rwose wabyumvise ibyo umwami wa Ashuri yavuze, kandi koko yatsinze amahanga yose atuzengurutse. Nubwo mfite ingabo ariko ntacyo zibasha kutumarira. None rero, niba wemeye ko amagambo umwami wa Ashuri avuze asohora ku bwoko bwawe, n'ibitutsi yatutse ubwoko bwawe bigasohora, ubwo ntataraba ari utegeka isi nta kundi. Ariko niba utabyemera, ugira icyo ukora muri cya kibazo cyawe ufite, muri bya bindi udasobanukiwe, mu ntambaro uhura nazo, yaba muri urugendo rwa Gikristo, yaba ari amakimbirane ugirana na bagenzi bawe mu itorero, yaba ari ibibazo ugirana n'umuryango wawe ubona bitagenda neza, aho kugira ngo ubihindure ibibazo bibe ibibazo, jyana urwandiko imbere y'Uwiteka maze ururambike imbere yayo, ngo none ugira icyo wishaka kugira icyo wowe wikorera, ahubwo yireke. Hari icyo mwakoze kugira ngo mwemererwe ra? Ntacyo mwakoze. Ntabwo ari uko itorero kubagenzura no gukurikirana uko imyitwarire imeze bakoraga amakosa, byari bikwiye ijana ku ijana. Ariko ntabwo ari mwe mwigabanyirije igihe, byashoboraga no kongerwa bikaba indi myaka ibiri itaha, si byo se? Ariko Imana igeze igihe cyayo, ikorera ku buyobozi bw'itorero bukabona bikwiye. Ujya no mu kazi mukaba muri ijana, kandi harimo abakurusha ubushobozi, harimo n'abaje rwose boherejwe, urabyumva? Ariko muri iryo jana, kubera ko Imana yarebye igasanga bikwiye, igakorera mu baguha akazi bakareba bagasanga ni wowe ukanyura muri urumwe, murumva Imana yacu kubikora, ukanyuramo atari uko bitashobokaga yuko utatambuka, nk'uko byashobokaga yuko imyaka ibiri iri imbere cyangwa icumi cyangwa mukazanananirwa, ariko uyu munsi turiwe turi hano turirimba intsinzi, sibyashobokaga se? Ariko Imana buriya yakoreye muri aba bayobozi b'itorero bose, irababwira ngo ariko igihe cyose mwahereye igihe si iki, bariya abantu ntabwo batsinze ikizamini, noneho bahamanya n'umwuka w'Imana ko igihe kigeze. Kandi iyo babikora mbere y'igihe, ntabwo mwari kuba mushyitsi, ntabwo mwari kuba mutunganye rwose kugira ngo mukore ibyo gukiranuka. Ubu iki gihe rero Imana yemeye ni cyo gihe gikwiriye kugira ngo mukore ibyo gukiranuka. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Bayobozi b'itorero, Imana ibahe umugisha, kandi ibongerere impano yo kureba kure no kuyobora itorero mu buryo bukwiye. Ngiye gusozanya. Twirinde iki? Umurengwe. Hari amagambo aboneka muri Zaburi igice 25 ku murongo wa kabiri, aravuga ngo, Mana yanjye, ni wowe niriye ne gukorwa n'isoni. Iyi ni Zaburi ya Dawidi. Abanzi banjye, ese umwanzi wacu ninde? Ringiza ubwoba ngo hari utangiye gutekereza nta wundi uri hano, ni wawe nta wuriyo, no mu kazi ukora nta wuriyo, burya na cya gihe ubona byivanze ni Satani, ntabwo wa muntu ari we. Ntabwo mubizi ko umuntu ashobora kukubera mubi uyu munsi, ejo akakubera mwiza kurusha abandi bose? Ntabwo murabibona? Abanyeshuri mutarika, njyewe nzi umuntu wambereye mubi cyane, ariko arangije arongera mbere mwiza cyane. Nibyo byawe nababwiye ngo uko Imana ikora ntabwo ari nk'uko ba, niyo ihindura intekerezo kandi niyizerekeza mu buryo bukwiye. None ngo abanzi banjye be kunyishima hejuru, Satani ye kutwishima hejuru, siko bizaba. Muba gutegereza, ntawe uzakorwa ni
reka nsoreze kuri iki kintu. Muzi neza ko nyuma yo gukora icyaha ubushobozi bwacu bwo gutekereza bwagabanyijwe kandi biterwa n'icyaha, bityo Imana yacu niyo iturebera imbere, ni nayo itunganya inzira zacu. Niyo mpamvu mbigingira kugira ngo mbishyire mu biganza byacu, kuko ariyo izi bizatubahisha. Ushobora kumbwira ko utegura ibintu byawe neza kandi wabishyize ku murongo, ariko waba wibeshya cyane. Ubu mbahaye urugero rworoshye. Mufite imyenda mwambara itandukanye, ariko ntushobora kumbwira umwenda uzaba wambaye ku wa kane utaha. Wawumbwira, ushobora no kutambwira uwari wambaye kuri uyu wa kabiri. Nyamara ni ibyawe, biri mu biganza byawe. Ariko kuki unanirwa kubigena? Kuki ntazi icyo nzaba nambaye ejo kandi mbifite? Muri mwebwe harimo ababitegura bashobora kuba bari smart cyane, ariko sinzi ko mufite consistency muhozaho kuba mushobora gutegura ibyo muzambara kugeza ukwezi kurangiye, ukaba wambwira ibyo uzaba wambaye mu kwezi kwa gatanu tariki 15. Hari uhari? Birerekana ubushobozi bw'umuntu ukuntu bwagabanyutse, ariko Imana irabizi. Rero ni uko duhangayikishwa na byinshi, ariko ubundi ngo ngombwa ni kimwe cyangwa ni na bike. Ibyo dukeneye ni bike kandi Imana ibifite ku murongo. None inzira zacu zose zitugora, ibitugoye byose muri uru rugendo tubiragize Imana, izadushoboza kubisohoza uko bikwiye. Niba koko twiyeguriye Shepherd, the soul of the Lago, Nimoni Mohawi, and Moraton, the man of Rose, who get a Muru Jedo, who gets a Gosa, who are Punyanja, who can't see the Sandy, Yomi Sinahita, who I can go to Manakuza Sandy, the Jebus.